Gospel Show. Haleluya, haleluya! Mwene data, nshuti yanjye, ndanezerewe cyane muri aka kanya kugira ngo kuba nongeye kugaruka kuri iyi screen. Ndagira ngo tuganire gato mu minota mikeya, ntabwo ari iminota myinshi, ariko ndagira ngo aho uherereye hose nguture indirimbo. Mu by'ukuri ni indirimbo ntabwo icuranze, nta nubwo ari ubwa mbere uyumvise, ariko ndifuza ko tuyiganiraho gatoya mu minota 4, minota 4 cyangwa se 5, biraterwa. Mwene data, nshuti yanjye, indirimbo duhabwa cyangwa se indirimbo zandikwa hirya no hino n'abahanzi batandukanye, ese twaba dufata umwanya tukazitekerezaho? Twaba dufata umwanya tukaziha agahe, tukumva amagambo azigize, aho kuryoherwa n'umuziki, aho kuryoherwa n'amajwi, zikanaduhugura? Uwiteka ashimwe cyane. Turabanezerwa cyane iyo turirimbye indirimbo, tukumva n'indirimbo mwakurikiye, indirimbo mukayikunda. Reka ndirimbeho gatoya. Torero ry'Imana, mukanguke dusenge, umwanzi Satani yaratugendereye, afite umujinya mwinshi kuko azi ko igihe asigaje ni gito, yahagurukanye imbaraga. Ubu mu itorero ninde utabireba? Kunegurana n'umwiryane mwinshi, amazimwe reka reka sinakubwira, tugana he bagenzi? Buri wese niyibaze. Afite intego yo kuturema mu duce, kuko azi ko ubumwe ari zo mbaraga, kandi nitutaba amaso ngo dusenge dushikamye, ibi biriho bizatuma dutinzira. Afite intego yo kuturema mu duce, kuko azi ko ubumwe ari zo mbaraga, kandi nitutaba amaso ngo dusenge dushikamye, ibi biriho bizatuma dutinzira. Ubu mu itorero ninde utabireba? Kunegurana n'umwiryane mwinshi, amazimwe reka reka sinakubwira, tugana he bagenzi? Buri wese niyibaze. Afite intego yo kuturema mu duce, kuko azi ko ubumwe ari zo mbaraga, kandi nitutaba amaso ngo dusenge dushikamye, ibi biriho bizatuma dutinzira. Afite intego yo kuturema mu duce, kuko azi ko ubumwe ari zo mbaraga, kandi nitutaba amaso ngo dusenge dushikamye, ibi biriho bizatuma dutinzira. Ubu mu itorero abafite amashuri ntibavugana n'injiji ngo zanze kwiga, abanyamafaranga bacukwa reka reka ye, ibyo ni byo Satani yaduteze mu nzira ho. Afite intego yo kuturema mu duce, kuko azi ko ubumwe ari zo mbaraga, kandi nitutaba amaso ngo dusenge dushikamye, ibi biriho bizatuma dutinzira. Kandi nitutaba amaso ngo dusenge dushikamye, ibi biriho bizatuma dutinzira. Ufite amatwi niyumve. Umwanzi tumwitarure, dusaba Imana kandi tuzaneshaho. Ufite amatwi niyumve, umwanzi tumwitarure, dusaba Imana kandi tuzanesha. Ufite amatwi niyumve, umwanzi tumwitarure, dusaba Imana kandi tuzanesha. Mwene data, nshuti yanjye, mfashe aka kanya gato kugira ngo twiganirire kuri iyi ndirimbo ngo ufite amatwi niyumve, umwanzi tumwitarure, dusabe Imana kandi tuzanesha. Uhagaze ute? Kuko Satani afite intego ikomeye. Ariko mwene data, nshuti yanjye, nuba amaso ukagira imbaraga, uzanesha. Komera rero, shikama kandi irinde, kuko Satani icyo ashaka ni ukuducamo ibice. Icyo Satani ashaka ni ukuturindagiza. Icyo Satani ashaka ni uko azi neza yuko ubumwe arizo mbaraga, azi neza yuko nituba umwe tuzanesha. Niyo mpamvu azaducagaguramo ibice kugira ngo adutsinde. Umubyeyi umwe, ni umugani wa kera, yafashe inkoni eshatu aziha abana batatu, arababwira ngo: "Ngaho iyi nkoni, umwe nawe, ngaho nimuyivune." Inkoni baracagagura, baravuna, kandi birashoboka. Arangiye azirikanya izindi nkoni eshatu, arazizirikanya neza, ahereza uwa mbere ati: "Ngaho vuna." Aravuna, reka biranga. Ahereza uwa kabiri, bibuko. Ahereza uwa gatatu, bibuko. Arangije abaha isezerano, ababwira ati: "Bana banjye, nimuhuza mukaba umwe, ntawe uzabacamo kabiri, ntawe uzabasenya. Ariko nimutandukana nk'uko byagenze kuri za nkoni za mbere, muzacagagurikamo ibice." Satani rero nicyo ashaka. Mwene data, iryo ni ryo jambo ry'umunsi naguha. Gerageza ubumwe, tuba umwe nk'uko Imana iri umwe na Kirisito, kuko ubumwe nizo mbaraga, mu izina rya Yesu. Uwiteka abane namwe aho muberereye hose. Turabakunda kandi mugubwe neza. Amahoro n'imigisha Nyagasani atanga bibane namwe. DDK TV Gospel Show.